Yesu ashimwe. Mureke nanone twongere tubishimire Imana. Nakunze kubivuga mu byigisho byabanje ko ari iby'ingenzi gushimira Imana cyane yo iba yatanze aya mahirwe uyu mwanya ukabaho. Nzi intambara ziba zabaye kugira ngo mu by'ukuri gahunda nk'iyi ngiyi ibeho. Ni intambara zitoroshye cyane kuko mu mugambi wa Satani ntabwo ibintu nk'ibi ngibi kubaho rwose ubona yuko ari ibintu aba yishimiye. Niyo mpamvu agerageza gukora ibishoboka byose akabizamuramo intambara zigamije kurogoya iyi gahunda y'ibyigisho. Ni muri ubwo buryo dushimira Imana cyane iba yadufashije gahunda nk'iyi ngiyi ikabaho, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Muri uyu mwanya tugiye kuganira ku mateka akubiye mu ntambara iri hagati y'Uburusiya ndetse na Ukraine, ariko nababwiye yuko tugomba kwambara amarineti y'umwuka w'ubuhanuzi ndetse na Bibiliya, aribwo dushobora gusobanukirwa n'amateka y'ibyahamwuka akubiye muri iyi ntambara. Ni muri ubwo buryo tugiye kwigana icyigisho cya gatatu nanone kiza kikavuga ku bijyanye n'iyi ntambara, gifite umutwe uvuga ngo Uburusiya na Ukraine, umushitsikazi wo mwendori mu ntambara iheruka. Umushitsikazi wo mwendori mu ntambara iheruka. Reka twubahe Imana dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe. Turagushimiye cyane kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kwiga ijambo ryawe, kandi turaritse Mwuka Muziranenge kugira ngo akorere mu ntekerezo zacu, kandi wiheshe icyubahiro muri iki cyigisho tugiye kwiga. Ubuntu bwawe bubane natwe, Mwuka w'Imana abe kuri twe, kugira ngo njyewe nk'igikoresho nyoborwe ku magambo akwiriye, kandi n'abandi bumva Mwuka w'Imana bagenderere, abatere kumva neza amakuru akubiye muri iki cyigisho. Ubuntu bwawe bubane natwe, tubyakire ubuntu mu izina rya Yesu, amena. Umushitsikazi wo mwendori mu ntambara iheruka. Iyo dufashe Bibiliya zacu tukerekera mu gitabo cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 28 umurongo wa 3, niho tugiye gushingira muri iki gice cya 28 cy'urwa mbere rwa Samweli, niho tugiye gushingira kino cyigisho cyacu. Amagambo, hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Sawuli ajya gushikisha. Sawuli ajya gushikisha. Mbere yuko tugira ibyo tuvuga kuri Sawuli bigendanye n'iki gikorwa yakoze cyangwa se aya mateka yamuranze, ukuntu Sawuli byashoje mu maherezo ye agiye ku bapfumu gushikisha, ndifuza ko twongera tugasubiza ibitekerezo byacu inyuma tukareba Sawuli uvugwa na Bibiliya uwo ari we. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko Sawuli ari we mwami wa mbere w'Abisiraheli, kandi tubona amatangira y'umwami Sawuli nk'uko tubisoma nanone muri iki gitabo cya mbere cya Samweli. Hari amagambo nifuza yuko dusoma kuri uyu mwami Sawuli. Dusomye urwa mbere rwa Samweli igice cya 10, hari amagambo avuga ngo Sawuli yimikishwa amavuta aba umwami w'Abisiraheli. Tubona amabwiriza atandukanye Samweli yahaye uyu mwami Sawuli amaze kwimikwa. Aravuga ngo, reka duhere ku murongo wa 5, maze uragera ku musozi w'Imana aho ingabo z'Abafilisitiya ziganditse. Nugera muri uwo mudugudu urahurirayo n'umutwe w'abahanuzi bamanukana na Neberu n'ishako n'imyironge n'inanga bibagiye imbere, bava mu rusengero
rwo ku kanunga urasanga bahanura, umwuka w'Uwiteka ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhere ko uhinduke ube umuntu mushya. Kandi ibimenyetso nibigusohoraho ugenze uko bikwiriye, kuko Imana iri kumwe nawe. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko Imana yari kumwe na Sawuli. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko Sawuli yatangiye iyi nshingano yo kuba umwami w'Abisirayeli, ariko nanone Sawuli yageze kuba umuhanuzi w'Uwiteka. Sawuli yahawe umutima mushya. Sawuli yatangiye ubuyobozi ari kumwe n'Imana. Kandi Sawuli ntabwo yagiye ku buyobozi ari uko amenetse amaraso, ahubwo Imana niyo yamushyize ku buyobozi nk'umwami w'Abisiraheli. Umurongo wa 7, kandi ibi bimenyetso nibigusohoraho ugenze uko bikwiriye, kuko Imana iri kumwe nawe. Kandi uzantange kugera i Gilugali, nanjye nzagusangayo nje gutamba ibitambo byoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro. Uzamareyo iminsi 7 untegereje, kugeza igihe nzaza nkagusobanurira icyo ukwiriye gukora. Nuko agiteruka aho Samweli yarahagaze, Imana imuha umutima mushya, maze uwo munsi bya bimenyetso byose birasohora. Nuko bageze kuri uwo musozi, umutwe w'abahanuzi uhura nawe, umwuka w'Imana amuzaho cyane, ahanurana nabo. Maze abamumenyaga kera bamubonye ahanurana n'abo bahanuzi, barabazanya bati, mbese bibaye bite kuri mwene Kishi? Mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi? Umwe mu baturage baho arabasubiza aravuga ati, mbese abo ni bande? Nicyo cyatumye biba iciro ry'umugani ngo, mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi? Nuko amaze guhanura ajya ku kanunga. Mwumve ko Sawuli ntabwo yari umupagani, ntabwo yari umuntu utazi Imana. Sawuli ni umuntu wageze igihe akorana n'Imana cyane, ariko mu by'ukuri kugira ngo Sawuli agire igitekerezo cyo kujya mwendore, cyo kujya gushaka umupfumu, cyo kujya kuraguza, cyo kujya gushika, iki gitekerezo cyaje ute mu mutima wa Sawuli? Iyo dusomye amagambo aboneka mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, hari ikintu gikomeye cyane kivugwa ku mateka y'umwami Sawuli. Paje ya 322 na 323 hari amagambo avuga ngo, igihe yatoranyirijwe kwimikwa, Sawuli ntiyari afite ubwenge buhagije, kandi imico ye yari ifite inenge zikomeye. Ariko Uwiteka amuha mwuka wera, maze amushyira aho yajyaga kugira imico yari ikenewe y'umutegetsi wa Isiraheli. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko igihe cyo gutoranywa kwa Sawuli no kwimikwa kwe, ntabwo yari afite ubwenge buhagije, kandi imico ye yari ifite inenge zikomeye. Ngo ariko Uwiteka amuha umwuka wera, maze amushyira aho yajyaga kugira ngo imico yari ikenewe y'umutegetsi wa Isiraheli. Reka babwire, abantu barihanye, Imana irabababarira, kandi Imana yemera kwihana kwabo. Ariko nagiye mbabwire ngo, yewe bagiye no mu bikorwa by'ivugabutumwa, Imana yabahaye mwuka wera. Ntabwo Imana abantu bafite inenge mbi kandi baharanira kuzikosora, ntabwo bijya bibuza Imana kubahereza mwuka wera. Kandi nta nubwo bijya bibuza Imana kubohereza mu murimo. Uzasanga yuko abantu barakara, bafite inenge yo kurakara mu mico yabo, abantu bavugana, abantu bakagira ishyari, abantu bagahubuka. Ariko ibyo bintu ntabwo ntibijya bibuza Imana kubahereza mwuka wera bakajya mu murimo w'Imana.
ntabwo Imana ibura kubahereza Mwuka Wera ngo be gukora ibikorwa. Aha rero hajya habaho kwibeshya, abantu bakajya kubona Mwuka w'Imana yakoranye nabo, bageze ku iterambere mu murimo w'Imana, maze bakumva yuko mu by'ukuri ikigero bariho cyangwa se ibikorwa byabo byabahinduye abantu b'Imana bafite imico itunganye kandi ijuru ryemera. Nubwo Imana iba yabagiriye icyizere, uwo ni umwanya iba yabashyizemo kugira ngo ya mico yabo, za nenge zabo, Imana ibikosore, ibahereze inenge nziza n'imico myiza. Nibyo byabaye ku mwami Sawuli. Imana yamushyize aho yajyaga kugira imico yari ikenewe y'umutegetsi wa Isiraheli. Iyo akomeza kwicisha bugufi, umuco mwiza wose wajyaga kongererwa imbaraga, naho ingeso mbi zose zikabura. Imana yari yiteguye yuko umuco mubi wose kuri Sawuli wose uzongererwa, umuco mwiza wose kuri Sawuli uzongererwa imbaraga, naho ingeso mbi zose zikabura. Uwo ni wo murimo Uwiteka asezerana gukorera abamwiyegurira bose. Azabahishurira inenge mu mico yabo, kandi azabaha imbaraga zo gutunganya ibicumuro byabo. Nubwo Sawuli agitoranyirizwa kuba umwami, yari aciye bugufi kandi atiyiringira kuzamuka mu ntera kwatumye yiyumva. Ubutwari n'ubuhanga mu by'intambara yagaragaje akiza ab'i Yabeshi Gileyadi byazamuye amizero y'ishyanga ryose. Yabanje guha Imana icyubahiro, ariko nyuma arakiha, ntiyakomeza kwisunga Imana. Hanyuma mu mutima ava ku Uwiteka. Uko niko icyaha cyo kwihandagaza i Gilugali cyateguriwe inzira. Uko kwiyemera mu buhumyi niko kwatumye atumvira ibyo Samweli amuhana. Iyo agira ubushake bwo kwihana igicumuro cye, izo ngorane yagize zajyaga kumubera umurinzi w'ahazaza. Reka amateka y'ibya Sawuli mbe mpagarikiye ahangaha, ahubwo nuko iki byanditswe byera bigaragaza ku mateka yaranze uyu mwami Sawuli, nuko Sawuli byageze igihe aragwa ava ku Uwiteka. Nuko Sawuli byageze igihe ntiyaba agihereza Imana icyubahiro, ahubwo birangira icyo cyubahiro Sawuli akihaye. Ijambo ry'Imana ryerekana uburyo uko iminsi yagendaga iza, uburyo Sawuli yagendaga atandukana n'Imana buhoro buhoro, agenda atandukana n'Imana buhoro buhoro. Kandi tubona Sawuli nanone ahiga ubugingo bwa Dawidi kugira ngo aburimbure, ariko Dawidi arahunga ava mu gihugu. Kandi nanone turaza kubona Sawuli yica abatambyi 85 b'Uwiteka, arabarimbura, arimbura abagore babo, arimbura n'abana babo, kugeza ubwo umudugudu w'Abalewi wasigaye ari amatongo. Mu buryo Imana yari yateguye kuvugana n'uyu mwami Sawuli, kwari ukuvugana n'umuhanuzi Samweli, kwari ukuvugana na Dawidi. Byagombaga kunyura muri Samweli, byagombaga kunyura muri Dawidi, kandi byagombaga kunyura mu batambyi. Ubwo bwari uburyo bugera kuri butatu Imana yari yarateguye kuvuganamo na Sawuli. Ariko ijambo ry'Imana ryerekana yuko Sawuli yaje kugira ibyago. Ntabwo Sawuli uko yatangiye ariko yakomeje urugendo rwo gukiranuka, ahubwo byageze igihe Sawuli aragwa, agenda atandukana n'Imana buhoro buhoro. Mu Rwanda rwa Samweli igice cya 28 umurongo wa 3 kugeza 19 hari amagambo avuga ngo, ariko Samweli yari yarapfuye. Samweli yari yarapfuye. Iri jambo rivuga ngo Samweli yari yarapfuye. Ndifuza yuko uteze amatwi iki cyigisho
urihereza agaciro cyane. Ijambo rivuga ngo Samweli yari yarapfuye, kandi turimo kurebera hamwe igishuko gikomeye cyane cyo kudapfa k'ubugingo, ko aricyo gishuko gikuriye ibindi bishuko tugomba gusakirana nabyo muri iyi minsi y'imperuka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryerekana yuko Samweli yari yarapfuye. Ntabwo ubugingo bwa Samweli bwaragiye ahantu ngo bukomeze kubaho, ahubwo ibyanditswe byera biravuga ngo Samweli yari yarapfuye. Abisirayeli bose baramuririra, bamuhamba mu mudugudu we i Rama, kandi Sawuli yari yaraciye abahanzweho n'imyuka mibi n'abashitsi muri icyo gihugu. Mwumva ijambo ry'Imana ku murongo 3. Ndagira ngo mbabwire ngo Sawuli yari yaraciye abahanzweho n'imyuka muri icyo gihugu. Abashitsi bose n'abashitsikazi Sawuli yari yarabaciye mu gihugu. Bukeye Abafilisitiya baraterana, baraza bagereza i Shenemu. Sawuli nawe ateranya Abisirayeli bose bagerereza i Girubowa. Sawuli arabutswe ingabo z'Abafilisitiya, aratinya, umutima we urakuka cyane. Murebe ikibazo Sawuli yari afite kubera kudakona n'Imana. Intambwe Sawuli yari ariho ni ugutinya cyane, kandi umutima we urakuka cyane. Sawuli ahera ko agisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza, haba mu nzozi, haba no mu Urimu, haba no mu bahanuzi. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko izi nzira 3 zose Imana yari yarashyiriho umwami ngo ivugane nawe. Sawuli agiye kugisha Uwiteka inama, nta kintu Imana yigize imubwira. Sawuli yakiza kuba umunyabwenge, yari guturizaho akicecekera, ahubwo akagenda akibaza impamvu Imana itegeze imusubiza. Ariko Sawuli yari yarinangiye cyane kugeza ubwo imibereho ya Sawuli, ubundi Sawuli yari umuntu utajya ukosorwa. Sawuli yari umuntu utajya ukosorwa. Sawuli yari umuntu ushobora kubwirwa amakosa ye, aho kubyemera ahubwo wowe akaba yakwemeza ko ari wowe ufite ikibazo. Kubera yuko Samweli amaze kumubwira yuko yumvise intama n'amapfizi biri gutamatama, Sawuli yaraje aramubeshya, amubwira yuko aramubeshya. Ibyo bintu muzabisoma mu Rwambere rwa Samweli igice cya 14 na 15, muzasoma ayo mateka. Sawuli ahera kagisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza, haba mu nzozi, haba no mu Urimu, haba n'abahanuzi. Sawuli ahera ko abwira abagaragu be ati, nimushakire umushitsi kazi njye kumushikisha. Mbese niki cyabwira ko Sawuli yari yarabishe? Niki cyamubwiye yuko hari abashitsi kazi bahari, hari umushitsi kazi uhari? Niki cyabibwiye Sawuli ko bakwiriye kumushakisha kandi yari yarabishe? Sawuli ahera ko abagaragu be baramusubiza bati, hariho umushitsikazi kurendora. Biratangaje cyane ukuntu aba bagaragu be bahise ko bavumbura ahantu umushitsikazi ari, kandi ibyo bintu bakaba barabihishe Sawuli. Bamara kubihisha Sawuli, ahubwo bakamucunga na wari mu buhakanyi, bakajya bamubwira yuko uwo mushikazi wo murendori ahari. Kuki uyu mushitsikazi wo murendori bategeze bamuregera umwami mbere hose, umwami ataramukenera? Kuki bamubikiye ibanga kandi aba bagaragu ba Sawuli bafite amakuru? Nuko Sawuli ariyoberanya, yambara indi myambaro, ajyana n'abagabo 2 bajya kuri uwo mushitsikazi nijoro. Maze Sawuli aramubwira ati, ndakwinginze shikishiriza umwuka uguhanzeho, unzurire uwo mubwira. Sawuli yari azi ko Samweli yapfuye, niko ibyanditswe byari bigaragaza. Sawuli yari azi ihame ryitwa kudapfa k'ubugingo. Yari azi neza yuko iyo umuntu yapfuye, ubugingo nuvuga ngo ntacyo ashobora kumenya, nta n'icyo ashobora gukora. Kandi kimenyi cyuko Sawuli ibyo bintu yari abizi, nuko Sawuli ari we wafashe intera ya mbere yo kurimbura abantu bakoraga uyu mwuga wo gushika. Byose Sawuli yari abizi.
ngo uwo mugore aramusubiza ati mbese ntuzi icyo Sawuli yakoze ubwo yarimbuye abahanzweho n'imyuka mibi n'abashitsi akabaca mu gihugu? Niki gitumye utega ubugingo bwanjye umutego kugira ngo unyicishe? Sawuli aramurahira Uwiteka ati nkurahiye Uwiteka uhoraho, icyo cyo ntuzagihanirwa. Uwo mugore aramubaza ati nkuzurire nde? Nawe ati nzurira Samweli. Ariko uwo mugore abonye Samweli atera hejuru n'ijwi rirenga abaza Sawuli ati umbeshye iki kandi ari wowe Sawuli? Umwami aramusubiza ati humura mbwira icyo ubonye. Umugore ati mbonye Imana izamuka iva ikuzimu. Sawuli aramubaza ati arasate? Nawe ati ni umusaza uzamutse kandi yiteye igishura. Sawuli amenya ko ari Samweli, arunama yubika amaso ye aramuramya. Reka babwira ngo uyu Sawuli twabyize ntabwo ari umupagani, ari umuntu uzi Imana ufite amakuru ahagije yuko Samweli yapfuye. Iyo ni ikintu cya mbere. Kabiri, yari yarakoze ibishoboka byose yica abantu bakora uyu mwuga w'ubupfumu no gushika. Ariko amateka amaherezo ye ya nyuma bisoje abashitsikazi, abantu yarimbuye aribo bantu asorejemwe amateka ye, byasoje abayobotsi. Ariko intandaro yuko Sawuli yagiye mu Endori ni iyihe? Ndajya mbabwire ngo muri iyi minsi abantu ubona yuko bagundiriye ibyaha, ubona yuko abantu benshi cyane ingingo bita kwihana ibyaha no kwatura ari ingingo abantu bashaka gukandagira hasi bagasiribanga. Abantu benshi cyane barahemukirana ariko bakaba batasangana ngo baturirane, kandi bose bakavuga ko ari abakristo, ari abantu b'Imana bazajya mu ijuru. Nimba hari igihe gikomeye cyane abakristo bahindutse indyarya, nimba hari igihe abantu bafite iyobokamana muri iyi minsi ryubakiye ku kintu cy'igipolitisiye, nimba hari igihe abantu muri iyi minsi bigaragaza nk'abantu b'Imana, nimba hari igihe abantu bahanywa nuko ngo bahanywa n'amagambo Yesu yavuze ku itoro rya Laodikiya ry'akazuyaze, nimba hari igihe abantu bameze nka cya giti cy'umutini cyari gifite ibibabi kandi bigasaba Yesu kucyegera kugira ngo arebe yuko yakibonamo imbuto. Abantu benshi cyane ubona yuko ubu bukirisito bwo kutagira imbuto nibwo bukirisito abantu bafite muri iyi minsi, kandi ubu bukirisito bwo gutera imbuto nibwo bwarimbuje umwami Sawuli. Abantu kwaturirana byarabananiye, abantu barahemukirana, ugasanga abantu bakomeje kwituriza nk'abantu b'Imana ahubwo bagahinduka indyarya, iyobokamana bakarihinduramo politiki. Ngubwo ubuzima abantu barimo, kandi bose bakita ngo ni abagenzi. Nimba hari igihe negeze kubona abantu batumvikana, nimba hari igihe negeze kubona ikintu cyitwa inarijye aricyo gishyigikirwa mu iyobokamana, ni iyi minsi dusohoyemo. Ariko ntibibuza abantu kwiyita yuko ari abagenzi. Sawuli ikintu cyamurimbuje ni uko utemera ibyaha bye, ni uko utemera gukosorwa, ni umwuka wo kutihana no kwiyegurira Imana ngo Sawuli yemera amakosa ye. Yari umuntu utajya wihana, utemera amakosa. Ndajya mbabwire ngo Sawuli nubwo yarwanye urugamba mu ntangiriro mu matangira ye, ndajya nkubwire yuko akarimbura n'abashitsikazi, ariko amateka ye ameze ute? Nuko ba bantu yarimbuye byasoje aribo aganye. Abantu barimbuye Kiliziya Gatolika, abantu barayibwirije n'imihango yayo n'ubupfumu bwayo, barabubwiriza barabuvuga. Ariko reka mbabwire ngo abantu bagiye biyegurira ni ruto ruto iby'isi iri kubasaba, bazasanga bitabagoye kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Abantu b'Imana dusohoye mu bihe bikomeye cyane. Mfite ubwoba bw'uko abantu benshi cyane
bagize uruhare muri uyu murimo, amaherezo yabo kubera umwuka wo kutihana, kubera umwuka wo kutiyegurira Imana, kubera umwuka wo kudashakisha ubutungane bwo mu mutima, ahubwo abantu bakimika inarijye. Mfite impungenge yuko abantu benshi cyane muri iki gihe bagiye kugira amaherezo mabi nk'ay'umwami Sawuli. Nuko Samweli abaza Sawuli ati, niki gitumye unkubaganira ukarinda kunzamura? Sawuli aramusubiza ati, nihebye kuko Abafilisitiya bandwanya, kandi Imana ikaba yarantaye itakigira ikisubiza, ari mu buhanuzi cyangwa mu nzozi. Nicyo cyatumye nguhamagara ngo usobanurire icyo nkwiriye gukora. Samweli aravuga ati, umbarije iki? Ubwo Uwiteka yakuretse agahinduka umwanzi wawe, Uwiteka ubwe yagenje nk'uko yabivugiye muri nge. Uwiteka yaguciye ku ngoma yiha umuturanyi wawe Dawidi, kuko utumviye Uwiteka kandi ntusoze uburakari bwe bukomeye kwa Abimeleki. Nicyo gitumye Uwiteka ubu ngubu akugenza atyo. Ndajya mbabwira ngo nubwo Satani atera abantu gukora ibyaha, ariko urutonde rw'ibyaha yateye abantu gukora, urwo rutonde Satani aba rufite. Niba hari ikiremwa kibika amakuru y'ibyaha abantu bakoze, ni Satani. Kandi mu gihe giheruka imbabazi nizirangira, buri cyaha cyose kitegeze cyicuzwa ngo kibabarirwe, ngo icyo cyaha gihongererwe, ndifuza kukubwira yuko icyo cyaha kiri muri rikodi ya Satani. Icyo cyaha kiri muri rikodi ya Satani, kandi Satani acunze yuko imbabazi zirangira, bya bintu byose akabizana ku mugaragaro, akajya bimurikira buri muntu wese. Niyo mpamvu nshuti muvandimwe, Satani avuga hano mu ishusho ya Samweli. Satani yarazi ibyaha byose yagushijemo Sawuli, kandi ni na gutya Satani ahemba. Abantu benshi cyane bajya banga gukorera Imana bitewe n'impungenge z'ingorane bashobora kuzahurira mu nzira yo gukorera Imana. Ariko dore ibihembo bya Satani. Satani agukoresha ibikorwa bitandukanye, ariko iyo agiye kukwitura, yitura abantu benshi cyane kubarimbura. Tekereza nawe kuntu Satani ari umugome, akagukoresha ibintu byose ukaba umukozi wa Satani, ariko igihembo agiye kuguhemba akaguhemba kukurimbura. Mwumve uwo mwami abantu benshi cyane, umubare munini w'abatuye isi wishimiye gukorera umwami w'umwijima. Mwumve ibihembahemba. Ariko nubwo Yesu byadusaba gutanga ikiguzi, yewe n'abantu bakaba bamena amaraso ku bwa Kristo, ntabwo Yesu ahemba kurimbura abantu, ahubwo Yesu ahemba abantu kubahereza ubugingo buhoraho. Uwiteka ubwe yagenje nk'uko yabivugiye muri nge. Uwiteka aguciye ku ngoma yiha umuturanyi wawe Dawidi, kuko utumviye Uwiteka kandi ntusoze uburakari bwe bukomeye kwa Abimeleki. Nicyo cyatumye Uwiteka ubu ngubu akugenza atyo. Ndetse Uwiteka azaguhana n'Abisirayeli mu Bafilisitiya, kandi ejo we n'abahungu bawe muzansanga. Uwiteka agiye guhana ingabo za Isirayeli mu Bafilisitiya. Amagambo y'umwuka w'ubuhanuzi aravuga ngo, Sawuli ahera ko abwira abagaragu bati, nimunshakire umushitsikazi njye kumushikisha. Sawuli yarazi neza imiterere yo gushikisha. Gushikisha byari byarabujijwe n'Uwiteka mu buryo budasubirwaho, kandi uwakoraga uwo mwuga udatunganye wese yacirwaga urubanza rwo gupfa. Samweli akiriho, Sawuli yari yarategetse yuko abashitsi bose n'abandi bose bafite imyuka mibi nk'iyo bicwa. Ariko noneho ubwo yari yihebye, yitabaje abo yari yaraciriye Uwiteka, abahora yuko ibyo bakora ari ibizira. Babwiye umwami ko hari umugore wari ufite umwuka nk'uwo w'ubushitsi wabaga ahitwa Endori, ariho yihishe. Uwo mugore yari yaragiranye isezerano na Satani, aramwiyegurira kugira ngo amusohorereze imigenzo ye, amusohoreze imigambi ye, maze umutware w'umwijima nawe amwiture kumukorera ibitangaza no kumuhishurira ibihishwe. Ikindi ijambo ry'Imana tumaze gusoma nuko uyu mugore ngo yari yaragiranye amasezerano akomeye cyane na Satani, barumvikana. Ngo nawe umva,
itegereze nawe umuntu wagiye kumvikana na Satani kugeza ubwo bageze ku rwego rwo gusezerana, ngo Satani yagombaga gusohoza imigambi y'uwo mugore, kandi nanone Satani agafasha uyu mugore kuzajya amenya ibihishwe no gusobanura iby'ahazaza. Ibi bintu biratangaje cyane. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'ayaruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare, cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Hari isano ikomeye cyane ya Kiliziya Gatulika n'uyu mugore wo Mwendori. Icya mbere, nk'uko uyu mugore wo Mwendori yari umupfumu, yakoraga imihango y'ubupfumu, ni nako na Kiliziya Gatulika ikora iyi mihango y'ubupfumu. Kandi nyamubwire ngo nk'uko uyu mugore wo Mwendori yari yarasezeranye na Satani, aya magambo dusomye mu Byahishuwe, tubona yuko Kiliziya Gatulika nayo yahawe ububasha na Satani. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani, gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa ku barimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nijoro Sawuli ariyoberanya ajyana n'abagaragu be babiri, bajya gushaka uwo mushitsikazi. Mbega ibintu biteye agahinda! Umwami w'Abisiraheli ajyanyweho umunyago na Satani ku bushake bwe. Ubundi gukorana n'uyu mushitsikazi n'uyu mupfumu byabaga birangiye, wabaga ubaye uwa Satani n'umukozi w'abadayimoni burundu. Niyihe nzira yijimye umuntu anyuramo ihwanye n'iyo umuntu ahitamo amaze kwinangira gukurikira inzira yishakiye, akanga kumvira imbaraga yera ya Mwuka w'Imana? Mbega ububata bukomeye umuntu ajyamo iyo ubwe yishyize mu maboko y'umugome gica. Kwiringira Imana no kumvira ubushake bwayo nibyo byonyine byajyaga gutuma Sawuli aba umwami w'Abisiraheli. Iyo akora ibyo mu gihe cy'ingoma ye, ubwami bwe bwajyaga kugira amahoro. Imana yari kumubera umuyobozi, ishobora byose ikamubera ingabo imukingira. Imana yari yarihanganiye Sawuli, kandi nubwo kugoma kwe no kwinangira byari byaratumye ijwi ry'Imana ritongera kumvikana mu mutima we, byari bigishoboka ko yihana. Ariko amaze kwiheba agahindukirira Satani, yari aciye umurungu uheruka wamuhuzaga n'umuremyi we, yirunduriye wese mu maboko y'imbaraga z'abadayimoni yari imaze imyaka myinshi imukoresha, kandi yendaga kumurimbura. Reka babwire kimwe mu bintu bikomeye cyane. Uyu nguyu Sawuli turimo kwigana ahagarariye abantu bose begeze bakora uyu murimo w'Imana, ariko bakanga kwezwa. Aba bantu bakanga kwihana ngo bacike ku byaha byabo n'ingeso mbi n'imico mibi. Aba bantu bose bahagarariwe na Sawuli muri iki cyigisho. Kandi nanone Sawuli ahagarariye abaprotestanti baguye. Kandi nanone Sawuli ahagarariye abadivantiste b'umunsi wa karindwi benshi bazasubira inyuma bakajya kwifatanya n'abantu barwanya ubu butumwa twizera. Ngo abantu bose bategeze bezwa n'ubutumwa bwa Mariko wa gatatu, ngo bazava ku kejo bajya kwifatanya n'ababurwanya. Nk'uko uyu mugore wo Mwendori ari we warwanyaga ubutumwa bwiza mu gihe cya Sawuli, kandi Sawuli akarwana intambara yo kurimbura abashitsikazi. Ariko kubera yuko ategeze yezwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, amaherezo ya Sawuli byarangiye yifatanyije n'aba bantu yarwanyaga. Uko niko abadivantiste benshi bagiye kugenda, bigiye kubagendekera. Sawuli ahagarariye abaprotestanti baguye. Amadini ya giprotestanti ugiye kureba ku bayatangije ba Martin Luther, ukajya kureba ukuntu bahuse bakoze, nabona yuko barwanya intambara yo kumara ubushitsikazi, yo guhangana n'uyu mugore wo Mwendori wo mu gihe cyabo, ariwe Kiliziya Gatulika.
bahangana nayo kubw'inyigisho z'imihango ya gipagani bashaka kwinjiza mu myizerere ya giprotestanti. Tubona amahame 95 asobanura inzira y'agakiza n'uburyo umunyabyaha yiyunga n'Imana. Martin Luther yamanitse ku rukuta rwa Kiliziya Gatolika rwa Kiliziya y'Wittenberg mu cya 517. Ibyo bintu byose ba Martin Luther bakoze akazi kameze nk'ako Sawuli yakoze atangira mu matangira y'umwami Sawuli. Ariko bigendekeye ute abaprotestanti bariho muri iyi minsi? Tubona yuko amaherezo y'ubuprotestanti agiye kumera nk'amaherezo ya Sawuli. Nuko bigiye gusoreza muri uyu mugore w'umwendori wo mu gihe cyacu. Umushitsikazi w'umwendori wo mu gihe cyacu, abaprotestanti baramuyobotse, kandi none Sawuli ahagarariye abayobozi b'ibihugu ku isi. Sawuli yari umwami. Nanone tubona mu Byahishuwe igice cya 17 umugore wicaye ku nyamaswa itukura, kandi uyu mugore agasambana n'abami b'isi. Nanone Sawuli arongera akaba ameze nk'umwami Ahabu wari ufite umugore bita Yezabeli, kandi nabo iyi mihango yarakorwaga. No muri iki gihe cyacu giheruka ubona yuko abami n'abayobozi b'ibihugu benshi bamaze gutera iyi ntambwe yo kugana mwendori kuri uyu mushitsikazi w'umwendori wo mu gihe cyacu. Niyo mpamvu uzabona yuko abatuye isi bose bazayiramya, abatuye isi bose bazashukwa n'uyu mugore w'umwendori wo mu gihe cyacu. Kandi intwaro uyu mugore yiteguye gukoresha ni intwaro yo kudapfa k'ubugingo. Mu cyigisho cya kabiri twarebeye hamwe iby'amayereko ya Bikira Mariya mu bice bitandukanye by'isi. Yirunduriye wese mu maboko y'imbaraga y'abadayimoni yari imaze imyaka myinshi imukoresha, kandi yendaga kumurimbura. Amaze gukora imihango ye yose yo gushika aravuga ati, mbonye Imana izamuka iva ikuzimu, ni umusaza uzamutse kandi yiteye gishura. Sawuli amenya ko ari Samweli, arunama yubika amaso ye aramuramya. Ntabwo ari umuhanuzi wera w'Imana wari uzanwe n'ubushitsi bw'uwo mugore. Samweli ntiyari muri uko kuzimu kw'imyuka mibi. Iyo shusho idasanzwe yari ikozwe gusa n'imbaraga ya Satani. Satani yashoboraga kwihindura mu ishusho ya Samweli nk'uko yihinduye mu ishusho ya marayika w'umucyo ubwo yageragezaga Kristo mu butayu. Ubutumwa Sawuli yahawe buvuye kuri uwo mwuka mubi wari wigize umuhanuzi bwa rubungo. Ni iki gitumye unkubaganira ukarinda kunzamura? Sawuli aramusubiza ati, nihebye kuko Abafilisitiya bandwanya, kandi Imana ikaba yarantaye itakigira icyo insubiza ari mu buhanuzi cyangwa mu nzozi. Nicyo cyatumye nguhamagara ngo unsobanurire icyo nkwiriye gukora. Samweli akiriho, Sawuli yasuzuguraga inama ze kandi agahinyura uko yamucyahaga. Ariko noneho ubwo yari ari mu kaga ahangayitse, yumvise ko inama yahabwa y'umuhanuzi ariyo byiringiro bye rukumbi. Bityo kugira ngo avugane n'intumwa y'ijuru yagombye kwitabaza intumwa y'ikuzimu. Sawuli yari yarirunduriye mu maboko ya Satani, maze Satani unezezwa no gutera abantu imibabaro no kubarimbura, yakoraga uko ashoboye kose kugira ngo arimbure uwo mwami wari wabuze amahoro. Kubyo Sawuli yasabye ashavuye, yahawe ubutumwa buteye ubwoba bwitwa ko buvuye mu kanwa ka Samweli buvuga ngo, umbarije iki ubwo Uwiteka yakuretse agahinduka umwanzi wawe? Uwiteka ubwe yagenje nk'uko yabivugiye muri nge. Uwiteka yaguciye ku ngoma ayiha umuturanyi wawe Dawidi, kuko utumviye Uwiteka kandi ntusoze uburakari bwe bukomeye kwa Abimeleki. Nicyo gitumye Uwiteka ubu ngubu akugenza atyo, ndetse Uwiteka azaguha n'Abisirayeli mu Bafilisitiya. Butaracya Sawuli yagarukanye n'abagaragu be baza mu nkambi y'Abisirayeli kugira ngo yitegure urugamba. Sawuli
yirimbuye ubwe igihe yajyaga kugisha inama umwuka w'umwijima. Sawuli amaze kumva ubutumwa bw'uyu witaga Samweli ngo yaguye hasi nk'igiti cy'inganzamarumbo, yikubita hasi, ibyo bintu bikanga uyu mushitsikazi, maze ngo amubagira ikimasa kibyibushye kandi amuramiza amata. Sawuli ajya yazanzamuka aragenda, ariko ubutumwa yaherewe Mwendori bwari ubutumwa buvuga ngo uzajya ku rugamba, ariko ntabwo uzataha, nawe uzarugwaho. Ndajya mbabwira kimwe mu bintu bikomeye cyane nifuza yuko mutekereza, nuko uyu mugore wa Mwendori gahunda uburaguzi bwakozwe cyangwa se ubupfumu bwakozwe bwari bugiriye gusobanura iby'ahazaza bigendanye n'intambara Sawuli yaragiye kurwana. Biratangaje cyane ukuntu Satani afite ubuhanga bukomeye cyane bwo gusobanura iby'ahazaza. Satani ibyo bintu akabivuga, kandi Satani akunda kuvuga ibintu bijyanye n'iby'intambara, kubera yuko Sawuli agiye Mwendori gushikisha yari yishyize mu biganza by'abadayimoni, yari abaye uwa Satani. Rero Satani yagombaga kumubwira iby'intambara izakuraho ubugingo bwe. Nicyo gihembo Satani ahemba. Ni nayo mpamvu uzasanga yuko Satani yakunze kugenda binyuze mu mayereko ya Bikira Mariya, nawe ahanura iby'intambara. Yahanuye jenoside yakorewe Abatutsi, yahanuye iby'intambara ya mbere y'isi, ahanura n'iby'intambara ya kabiri y'isi. Satani kandi yarakomeje ahanura n'iyi ntambara iriho y'Uburusiya na Ukraine. Mbese abantu bagwa muri izo ntambara, kandi Satani yarihanuye ibyo bintu bisorezaho. Nk'uko Sawuli yari yishyize mu biganza by'abadayimoni, niko n'abandi bantu baba bamaze kwishyira mu biganza by'abadayimoni iyo bemeye ubutumwa bukomotse kuri Satani. Sawuli yirimbuye ubwe igihe yajyaga kugisha inama umwuka w'umwijima, kubera ko yari afite ubwoba bwinshi butewe no kwiheba. Ntiyajyaga gushobora gutera ingabo ze ubutwari, yari yaratandukanye na soko y'imbaraga, bityo rero ntiyashoboraga kwerekeza intekerezo z'Abisirayeli ku Mana umufasha wabo. Kubw'ibyo ibibi byari byamvuzweho byagombaga gusohora. Ingabo z'Abisirayeli n'Abafilisitiya zirasakirana mu kibaya cy'Ishunemu no mu ducuri tw'umusozi w'Igirubowa. Nubwo ibiteye ubwoba Sawuli yari yabonye mu buvumo bwa Endori byari byamukuyemo ibyiringiro byose, Sawuli yarwaniye ubwami bwe yivuye inyuma, ariko ntacyo byamugejejeho. Abisirayeli barabahunga, ariko bicirwa ku musozi w'Igirubowa bagwaho. Abahungu b'umwami batatu b'intwari bamuguye iruhande. Abarashi basatiriye Sawuli baramwibasira. Yari yamaze kubona ingabo ze zimugwa iruhande, ndetse n'abahungu be bicishwa inkota. Nawe ubwo yari amaze gukomereka, yari atagishobora kurwana cyangwa guhunga ntibyari bigishobotse, maze Sawuli yiyemeza kudafatwa mpiri n'Abafilisitiya. Bityo asaba uwamutwazaga intwari ati, kura inkota yawe uyisogote. Ubwo uwo muntu yangaga gukura inkota ngo asogote Uwiteka asize amavuta, Sawuli yiyahuje kwishita ku nkota ye. Bukeye bwaho ubwo Abafilisitiya bagendagendaga aho urugamba rwabereye kugira ngo bacuze intumbi, babonye intumbi ya Sawuli n'iz'abahungu be batatu. Nuko kugira ngo basoze intsinzi yabo, baca Sawuli igihanga, bamwambura n'imyambaro ye y'intambara. Hanyuma igihanga cye n'imyambaro ye y'intambara byajojobaga amaraso, babyohereza mu gihugu cy'Abafilisitiya nk'igihamya cy'intsinzi. Bamamaza iyo nkuru mu rusengero rw'ibigirwamana byabo no mu bantu. Nuko intwaro za Sawuli bazishyira mu ngoro ya Ashitoreti, naho igihanga cye bakimanika mu ngoro ya Dagoni. Uko niko icyubahiro cyo kunesha cyahawe imbaraga z'ibyo bigirwamana, maze izina ry'Uwiteka rikozwe isoni. Ayo niyo maherezo ya Sawuli. Ubupfumu no gushika hafi ya byose byo mu gihe cya kera byari bishingiye ku myizerere yavugaga yuko
kuvugana n'abapfuye bishoboka. Abaraguraga bavugaga yuko bavugana n'abapfuye kandi ko abo bapfuye babamenyesha ibizabaho mu gihe kizaza. Uyu muco wo kuvugana n'abapfuye uvugwaho mu buhanuzi bwa Yesaya muri aya magambo. Kandi niba babwira ngo nimushaka abashitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu banwigira bakongorera. Mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza? Mbese iby'abazima byabazwa abapfuye? Ni gute iby'abantu bazima bibazwa abantu bapfuye? Iyi myizerere yo kuvugana n'abapfuye yari urufatiro rwo kuramya ibigirwamana kwakorwaga n'abapagani. Ibigirwamana by'abapagani byizerwaga ko ari imyuka y'abantu bapfuye, ari intwari yabaga yarahindutse. Bityo idini y'abapagani yari iyo gusenga abapfuye. Ibi ni ukuri kuboneka mu byanditswe. Mu gitekerezo cyavuze icyaha Abisirayeli bakoreye i Beti-Poweri kivuga ko Abisirayeli baguma i Shitimu, abantu batangira gusambana n'abamowabukazi kuko babararikiraga ngo baze mu itamba ry'ibitambo by'imana zabo. Abantu bagatonora bakikubita hasi imbere y'imana zabo. Abisirayeli bifatanya na Bali y'Ipewori, bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Umuhimbyi wa Zaburi atubwira ubwoko bw'ibigirwamana byatambirwaga ibyo bitambo. Aravuga ati, kandi bifatanya na Beti-Poweri, barya intonorano z'ibitariho. Ibyo ni ibitambo byahawe abapfuye. Kugira abapfuye ibigirwamana byagiye bifata umwanya w'ingenzi mu mikorere yose ya gipagani. Nk'uko byagenze kuri ibyo bitaga kuvugana n'abapfuye, abantu bizeraga ko ibigirwamana bishobora kubamenyesha ubushake bwabyo, kandi ko igihe bigishijwe inama bishobora kuzitanga. Bene ibi tubisanga no mu myizerere yo kwemera ububasha bw'ibigirwamana yari yarabaye gikwira mu Bugiriki no mu bwami bwa Roma, ndetse no mu bihugu byitwa ko ari iby'Abakristo. Abantu baracyakomeye ku myizerere yo kuvugana n'abapfuye. Aya magambo aratangaje cyane. Ndetse no mu bihugu byitwa ko ari iby'Abakristo, abantu baracyakomeye ku myizerere yo kuvugana n'abapfuye. Ibi bintu biratangaje cyane muri iyi minsi yacu ya none, aho nshaka yuko abantu bongera gusubiza ibitekerezo byabo ku mihango igikorwa iyo umuntu yapfuye. Uzasanga iyo umuntu apfuye ntabwo bikorwa n'abapagani gusa, ahubwo biragenda bigakorwa n'Abakristo bose muri rusange. Bose batinya yuko wa muntu wapfuye ashobora kuzagaruka. Hakorwa imihango itandukanye, harimo n'imihango yo gukura ikiriyo. Hakorwa imihango itandukanye, yewe hari abo bumva ngo hagomba kubaho abantu bagomba kurara muri icyo cyumba uwo murambo wari uryamishijwemo. Ibyo abantu benshi cyane niko babyizera. Ibyo byose ni ugutinya ko wa muntu ashobora kuzongera kugaruka. Abandi bakavuga ati, abantu bafitanye isano n'uwo muntu wapfuye uko bisa kose, nimba barashatse bagomba kurara bakoze imibonano mpuzabitsina n'abo bashakanye, kugira ngo mu by'ukuri wa muntu wapfuye atazagaruka akabagirira nabi. Abantu benshi inyigisho ivuga yuko abapfuye bashobora kongera kugaruka, ubona yuko ari inyigisho yamaze gushinga imizi mu ntekerezo z'abantu mu madini yose, kandi ya gikristo atari aya gipagani. Ndajya babwire ngo ubu ufasha abantu ni abantu bakeya, nubwo babahereza amafaranga. Ikintu cya mbere, badashobora guca ku irimbi amasaha ya nijoro. Ni abantu badashobora guca ku irimbi amasaha ya nijoro. Uwakubwira kuntu abantu muri iyi minsi batinya ibituro by'abantu bapfuye no kubyegera. Mbese iyi nyigisho siyo icengezwa ku mafilimi aca
kuri za televiziyo dutunze mu ngo, bite n'amafilimi abana batoya bareba. Haranyura inyigisho zivuga ukudapfa k'ubugingo, aho abantu bapfuye bashobora kongera kugaruka bakavugana n'abariho. Mbese si byo bikorwa kuri za katuni, filimi ntoya zirebwa n'abana. Abana banyu ni ibiki bari kwigishwa? Ni ibiki bari kubibwa mu ntekerezo? Bite na filimi zirebwa n'abantu bakuru, aho abantu babayeho muri iyi minsi batinya abadayimoni, batinya abazimu, batinya yuko ababo bapfuye bashobora kongera kugaruka. Mbese bigenda ute iyo abantu bari mu mihango yo kwibuka ababo bapfuye? Biratangaje cyane kubona umuntu ahagarara ku gituro ari kwibuka uwabo wapfuye, agatangira kuvuga ibigwi, abwira igituro, akavuga ibyo azakora, akavuga ibyo yagezayo, akavuga ukuntu abasigaye ari intwari bazaba mu cyimbo cye, bagakora ibyo atashoboye gukora. Amagambo nk'ayo ngayo avugirwa ku bituro by'abantu bamaze gupfa. Mbese inyigisho y'imyuka, ntimubona yuko iyi nyigisho iyi nyigisho ya gipagani ishingiye ku kudapfa k'ubugingo, ubona yuko ifite imbaraga ikomeye cyane mu myizerere y'abantu bavuga yuko bemera ubukristo. Mu izina ryo gukorana n'imyuka y'abadayimoni, igikorwa cyo kuvugana n'ibyo bita imyuka y'abapfuye cyabaye gikwira. Icyo gikorwa kiba kigambiriye kwigarurira imitima y'abantu bashyinguye ababo bakundaga. Rimwe na rimwe imyuka iza mu ishusho y'inshuti zapfuye, maze ikavuga ibyo abo bantu bahuye nabyo bakiriho, ndetse ikanakora ibyo bakundaga gukora bakiriho. Ibyo bituma abantu bizera ko inshuti zabo zapfuye ari abamarayika bagendagenda hafi yabo kandi bavugana nabo. Ibyo byitwa imyuka y'abapfuye, birasengwa mu buryo bwihariye, kandi kuri benshi ijambo ryabo rigira agaciro kuruta ijambo ry'Imana. Nyamara hari abantu benshi bavuga yuko gukorana n'imyuka ari ubuhendanyi busanzwe. Ukwigaragaza uko gukorana n'imyuka gushingiraho gushimangira ko ibyo kuvuga ari ibintu by'indengakamere, urebye uko kugenda gufatwa ko ari ubushukanyi. Ariko nubwo ari ukuri ko ingaruka z'ubwo buhendanyi zagiye zigaragaza ko atari ukwigaragaza nyakuri, hagiye haboneka ibihamya bikomeye byerekana imbaraga y'indengakamere. Kandi abantu benshi batemera iby'umwuka bakavuga yuko ari ubucakura bw'abantu, bazageraho bemere ibyayo nibabona ibikorwa byayo batabonera ubusobanuro. Gukorana n'imyuka y'abadayimoni byo muri iki gihe ndetse n'ubupfumu bwa kera byose no gusenga ibigirwamana byose bifitanye isano ryubakiye ku bapfuye, bishingiye ku kinyoma cya mbere Satani yashukishije Eva muri Edeni agira ati, gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana. Nk'uko iby'umwuka bishingiye ku bushukanyi no kubukwirakwiza, ni nako bikomoka kuri se w'ibinyoma. Abaheburayo bari barabujijwe mu buryo budasubirwaho kugira gahunda bajyamo yose yerekeranye no gukorana n'abapfuye. Imana yakinze urugi rwerekeza iyo nzira ubwo yavugaga ati, abapfuye bo ntacyo bakizi, kandi nta mugabane bakizeye mu bikorwa munsi y'ijuru byose, kugeza ibihe byose. Umwuka we umuvamo agasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi ye igashira. Uwiteka abwiye Abisirayeli, kandi umuntu uhindukirira abashitsi n'abapfumu ngo asambanishe kubashikisha no kubaraguza, nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu, mukure mu bwoko bwe. Imyuka abashitsi n'abapfuye bazanye ntabwo yari imyuka y'abapfuye, ahubwo yari abadayimoni, arizo ntumwa za Satani. Gusenga ibigirwamana kwa kera nk'uko twabibonye, ariko
kurimo kuramya abapfuye n'ibisa no kuvugana nabo, Bibiliya ibivuga ko ari ukuramya abadayimoni. Ubwo intumwa Pawulo yaburiraga abavandimwe be mu kwizera ababuza kwifatanya n'abaturanyi babo b'abapagani gusenga ibigirwamana mu buryo ubwo ari bwo bwose, aravuga ati ibyo abapagani baterekereza bakabitura Imana, nanjye sinshaka ko musangira n'abadayimoni. Umunyazaburi avuga ibyerekeye Abisirayeli ati batambiraga abadayimoni abahungu babo n'abakobwa babo, kandi mu mirongo ukurikiraho asobanura yuko babatambiye ibishushanyo by'i Kanani. Mu byo bitaga gusenga bapfuye kwabo, mu by'ukuri basengaga abadayimoni. Bishatse ko ngo gusenga bapfuye ni ugusenga abadayimoni. Dushingiye kuri ibi, ibyo gukorana n'imyuka byo muri iki gihe ni ivugururwa mu buryo bushya bw'ubupfumu no gusenga abadayimoni Imana yaciriyeho iteka kera kandi ikabibuzanya. Byahanuwe kera mu byanditswe byera bivuga ngo mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abatesaloniki avuga ku mikorere idasanzwe ya Satani mu buryo bwo gukorana no kuvugana n'imyuka y'abadayimoni nk'ikintu kizabaho mbere gato y'uko Kristo agaruka. Ubwo yavugaga ku kugaruka kwa Kristo, Pawulo avuga ko kuza k'uwo mugome gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Na Petero ubwo yasobanuraga akaga itorero rigomba kuzanyuramo mu minsi iheruka, yavuze ko nk'uko habayeho abahanuzi b'ibinyoma bashoye Abisirayeli mu cyaha, niko hazabaho n'abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranwa inyigisho zirema ibice zitera kurimbuka, ndetse bazihakana na shebuja wabacunguye. Ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza, batukishe inzira y'ukuri. Muri iri somo intumwa yagaragaje kimwe mu biranga abigisha b'iby'imyuka. Ntabwo bemera ko Kristo ari umwana w'Imana. Ku byerekeye abo bigisha, intumwa Yohana ukundwa aravuga ati mbese umunyabinyoma ninde? Keretse uhakana ko Yesu ari Kristo. Uhakana Data wa twese n'umwana we niwe antikristo. Umuntu wese uhakana uwo mwana ntafite na se. Uwemera uwo mwana niwe ufite na se. Kubwo guhakana Kristo, inyigisho z'iby'umwuka zihakana Data wa twese n'umwana, kandi Bibiliya ivuga yuko ibyo bizagaragaza antikristo. Kubw'akaga Sawuli yari agiye kuzahura nako kavuzwe binyujijwe mu mushitsikazi wo mw'Endori, Satani yari agambiriye kugusha mu mutego ubwoko bw'Abisirayeli. Yibwiraga ko bazagirira icyizere uwo mushitsikazi, maze bikabatera kujya baza kumushikiraho. Uko niko bari gutera Imana yabo umugongo, kandi ariyo mujyanama wabo, maze bakiyegurira kuyoborwa na Satani. Ikinyoma iby'umwuka bikuruza abantu benshi nuko babesha yuko bafite ububasha bwo kumenya ibyahazaza no guhishurira abantu iby'Imana yabahishe. Mu ijambo rya Imana yatweretse ibintu bikomeye bizaba mu gihe kizaza. Nibyo dukeneye kumenya byose, kandi yaduhaye umuyobozi utayobya wo kuyobora intambwe zacu mu kaga kose tunyuramo. Ariko umugambi wa Satani ni ukurimbura icyizere abantu bafitiye Imana, kubatera kutanyurwa nuko bameze mu buzima, no kubatera gushakisha ubwenge bw'iby'Imana yahishe, kutabereka ndetse no gutesha agaciro iby'Imana yahishe mu ijambo ryayo ryera. Ndifuza ko tugera ku musozo w'iki cyigisho. Ndashaka gusoreza kuri aya magambo nanone aboneka mu ntambara ikomeye. Amagambo aboneka mu ntambara ikomeye, paje ya 413 na magambo avuga ngo binyuze muri ubu buyobe bukomeye bw'uburyo bubiri, kudapfa k'ubugingo
n'ubuziranenge bw'umunsi wa mbere w'icyumweru. Satani azabonaho kugusha abantu mu bishuko bye. Igihe icya mbere ari ishingiro ryo gusenga imyuka y'abadayimoni, icya kabiri cyo kivana abantu ku Mana kikabunga na Roma. Abaprotestanti bo muri Leta Zunze za Amerika nibo bazafata iya mbere mu kurambura amaboko yabo bagafatana mu biganza n'imyuka y'abadayimoni. Ibi ni nk'uko byagenze kuri Sawuli. Bazanyura hejuru y'umworera ngo bifatanye n'ububasha bwa Roma, maze ku bufatanye bw'izo mbaraga uko ari eshatu, icyo gihugu kizagera ikirenge mu cya Roma, gisiribange rwose uburenganzira bwo guhitamo. Satani amaze igihe kirekire ategura igitero simusiga cyo kuyobya abari mu isi. Urufatiro rw'umurimo we rwatangijwe amagambo yabwiye Eva mu murima wa Edeni ati, "Nukuri gupfa ntimuzapfa, umunsi mwakiriyeho amaso yanyu azahweza, mumere nk'Imana, maze mumenye icyiza n'ikibi." Buhoro buhoro akomeza gutegura inzira z'igishuko kiruta ibindi, abinyujije mu myuka iyobya. Ntaragera ku musozo w'ibyo yateguye, ariko azawugeraho muri iki gihe gito gisigaye. Umuhanuzi aravuga ati, "Mbona imyuka itatu mibi isa n'ibikeri, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahurize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose, uretse abazaba barinzwe n'imbaraga y'Imana binyuze mu kwizera ijambo ryayo. Isi yose izarohama muri icyo gishuko gikabije kandi giteye ubwoba. Abantu bihutira gusinzirira mu mutekano w'urupfu bazakangurwa gusa no gusukwa k'umujinya w'Imana." Tugeze ku musozo, kandi ndabasaba cyane kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe muri ibi bikomeye cyane. Imbaraga z'umwijima ziri gukora mu buryo buteye ubwoba. Imana ikomeze kudufasha kuba maso, kandi Imana ikomeze kudufasha gushikama no gukomera muri bihe bibi. Ndakwinginze nshuti muvandimwe, kugira ngo ibyanditswe byera ubyige buri munsi kandi usenga, kandi uharanire yuko inyigisho ukuri gukubiye mu byanditswe byera guhindura imibereho yawe. Nicyo cyifuzo ngusabira, kandi ibyo nanjye ndabyisabira mu izina rya Yesu, amen. Urakoze cyane Data wera uri mu ijuru, izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye ku bw'aya magambo meza umaze kutwigisha muri uyu mwanya, ubihererwe icyubahiro. Tumaze kurebera hamwe amateka y'umwami Sawuli, ndetse n'uburyo byasoje rwose agize amateka mabi cyane. Turinginga kugira ngo twe kuzagira amaherezo nk'aya Sawuli, ahubwo ude kugira imitima ikosorwa kandi yemera icyaha no gucyahwa, kugira ngo tuzagira amaherezo meza mu izina rya Yesu, amen.